Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 18 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio umwe turi kumwe na Madamu Christine Mukama. Mwarimo kumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze Abanyarwanda ndetse na bumva ururimi rw'Ikinyarwanda haba mu karere ndetse n'ahandi hose. Yes, France twakomera cyane. Ndabashuhuje mwese abakunzi ba Radio Ubumwe, abakunzi b'ibiganiro byacu dukomeje gutanga kuri radio yacu nziza. Hanyuma rero nkaba mbifuriza kugira amahoro n'amahirwe mu byo mukora byose, kandi Imana ikomeze ibahe umugisha ibagende imbere mwese. Murakoze. Murakoze cyane. Maze iminsi abakunzi ba Radio Umwe bambaza cyane ndetse n'abakunzi ba MRCD. Ubwo abakunzi ba MRCD tuba tuvuze mo abakunzi ba PDL, abakunzi ba RLM n'inshuti zabo. Bamaze iminsi bambaza bati tumaze iminsi tubona perezida wa PDL Humure Rose Sabagina impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu, akaba n'umunyapolitike. Akomeje kugenda akora akazi gakomeye cyane, aho hari ubutumwa bukomeye yatanze kuri France 24, aho twabonye ko hari documentaire ya mbere n'iya kabiri zasohotse mu rurimi rw'Icyongereza, ndetse tukaza no kubona mu cyumweru gishize, weekend yashize ku gatandatu, aho université ya St. Mary University yo muri San Antonio yahaye doktora umuntu bita Paul Rusesabagina. Akaba Abanyarwanda barifuje kugira icyo babimenyaho, cyane cyane ko nta byinshi byavuzweho uretse abashoboye kuba twaragiye muri social media, ariko Abanyarwanda bakaba bakeneye no kugira ngo bamenye ibyo byose biba bitambuka. None muri aka kanya Christine Mukama nk'umuvugizi wa MRCD ndetse ukaba n'umuvugizi wa PDL icyarimwe, nkeka kuri mu mwanya mwiza wo kuba mwadusobanurira mu kazi Dr. Paul Rusesabagina amazemo iminsi kandi arimo gukora, nubwo bigenda byivugira. Ijambo ni iryanyu. Murakoze François. Ni ukuri birashimishije, ni byiza kandi ni byo gushimira Imana, kuko ikomeje kutugirira ubuntu, ikaduha umuntu tugenda imbere w'ingirakamaro, ukunzwe n'Abanyarwanda benshi kandi n'isi yose muri rusange ikaba imuri inyuma. Isi yose yari imuri inyuma mu bikorwa yakoze, kubera ko nyuma nyine yo kuva muri kuriya kuzimu, nk'uko ahita k'uburoko bari bamufungiyemo mu Rwanda, Imana ntabwo yigeze ihwema kumugaragariza ko imukunda, ntabwo yigeze ihwema kumugaragariza yuko imuri imbere kandi iri kumwe nayo. Mu by'ukuri rero, Nyakubahwa Dr. Paul Rusesabagina, muri ibi byumweru bibiri bishize twabonye akora ibikorwa byinshi by'indashyikirwa. Nuva mu kiganiro cy'ubushize twaravuze ibinyamakuru byinshi byinshi yagiye ahura nabyo, aganira nabyo, ababwira ibyamubayeho. Muri urwo rwego rero yarakomeje gukangurira isi, kubera kuyereka yuko igihugu cy'u Rwanda gikeneye the real change, gikeneye impinduka mu miyoborere yacyo, impinduka mu bintu byinshi bya demokarasi, no kubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ikintu rero yakoze cya mbere muri ibi byumweru bibiri bishize, nuko yavugiye kuri France 24. Ndumva mwese mwarakurikiye mwumva Igifaransa, ariko batacyumva nabo mu ncamake nta kindi yahavugiye kuri iyo France 24. Yavuze nyine uburyo yabaye kidnappe, uburyo u Rwanda rwamwibye, bakoresheje uriya mupasiteri, uriya wigize ngo ni pasiteri, nta nubwo ari pasiteri mu by'ukuri, keretse niba akorera Sekibi, ari uwa Sekibi, cyakora byo byashoboka, uriya Constantin. Avuga rero, asobanura uburyo yamukoreza trike zo kugira ngo amuvane i Dubai amujyane mu Rwanda, asobanura uko byagenze mu ndege, asobanura uko yagiye abaza
abantuza bari abayo kuri uyu abari mu ndege ba mu driver wayo ku mupilote umugore wakoragamo nyine ya serva mu ndege bose ababaza asanga bose mbese bakoze plot complot bamugambaniye kugira ngo bamujyane mu Rwanda ntabwo yari abize ko abimenye nyuma abonye indege iguye i Kigali kandi ba bose bamwemereye ko bari kujya Bujumbura ibyo rero byasobanuye cyane avuga nyine ko mu Rwanda nta burenganzira bwa kimwe muntu buhari tuju kuko ahora abivuga ahantu hose hanyuma rero ngira ngo muri ibi byumweru bibiri bishize nanone mwabonye mwabonye documentaire yahise hamaze guhita part 1 igice cya mbere n'igice cya kabiri iyo documentaire iri gukorwa yakozwe n'abantu n'ikinyamakuru gikomeye cyane gikorera Washington DC cyitwa cyitwa ntajye kujya ndibagirwa cyitwa ntago ari Human Rights ni baretse ni nkibuka ubwo ndakubwira ariko gikora Washington DC kikaba gishinzwe mbese ibintu byo gufasha abayobozi ba hano muri Amerika impamvu nkesesitaho cyane ni uko ibintu byose bihinduka muri Amerika ari mu badepite no mu biki byose n'abalobiyiste bakunze gukoresha icyo kinyamakuru nicyo rero kiri gukina iriya seri ziriya seri za mwabonye babaza umuryango wa Paul Rusesabagina babaza bati ese byagenze gute noneho rero muri izo seri bahera ku munsi wa mbere bahera ku munsi wa mbere bakavuga byose binigura kandi birimo emosiyo cyane kuko ari umudamu wa Paul Rusesabagina wa Dr. Paul Rusesabagina ari abana be Tresor Anaïse na Caroline Kanimba bose baravuga bakavuga uko abantu bakababaza ati se mwumvaga bumeze muti bakabivuga nk'abantu bafite ubumuntu bavuga ukuntu babaye shocked bagize shock papa wabo bamujyanye bakavuga uko byagenze uko bahirimbanye ko bakomanze ku nzugi zose kugira ngo babatabare bakavuga mbese imiruho yose barushye Paul ari muri kiriya gihome bo bavuga bati nta na espoir nta no kwizera dufite ko wenda azagaruka ariko nimureke duhaguruke dukore icyo tugomba gukora ubwo rero aho ngaho bakomanze ku nzugi nyinshi kuri White House twabonye bakomanga kuri State Department twabonye bakomanga mu binyamakuru byinshi za CNN za France 24 nta mbare abana batagize n'umudamu wa Dr. Rusesabagina nta hantu batagize ubwo rero iyo seri bari gukina igenda nyine yereka ku bantu bafite umuntu ifite ikintu iri gukora cyane ndizera ko bazayishyira mu kinyarwanda kugira ngo abanyarwanda babyumve byose kuko iyo ubyumva bivugira mu majwi yabo wumva urujijeho kugira agahinda wumva urujijeho kumva ubugome bw'iriya ngoma y'i Kigali ikorera abantu n'amafamiye muri rusange izo dokumenteri rero tugeze kuri namba 2 ntabwo nzi namba zihari ntabwo nzizi ariko urebye iyo bakoze amadokumenteri nkariya hakiyongeraho wenda n'ibitabo sinzi niba Paul nta gitabo ari kwandika cy'uko amaze kuva muri prison byamugendekeye n'uko byamugendekeye agenda ariko biriya bintu by'ibitabo bye akomeza yandika n'izo dokumenteri bari gukina birashoboka ko kera hazavamo indi movie twa Hotel Rwanda number 2 nawe ubizi ariko za movie nuko bazikora bahereye ku madokumenteri bakongeramo ibitabo bakongeramo inkuru zawe wivugiye bakajya gute n'iriya Hotel Rwanda ya mbere ndumva ariko bayikoze bahereye ku bitabo Paul yanditse so ubwo urumva ni ikintu cy'indashyikirwa gikomeye cyane tukaba twizeye yuko kizagera n'igihe cyajya mu kinyarwanda cyangwa se mu rurimi abantu bose bumva nk'igifaransa n'icyongereza noneho bikazaba bikagera kuri buri muntu wese kuko ni ibintu bituma umuntu wese acengerwamo n'amatwara yo kumva uburyo iriya ngoma y'igitugu ikomeje guhohotera abanyarwanda n'amafamiye muri rusange yahungiye hanze aha kandi ibyo bintu rero ni ibintu bitari byiza ni ibintu byo kurwanywa ni ibintu byo kudashyigikirwa na mba
hanyuma rero ikindi gikorwa cyabaye gikomeye gikomeye cyane ni université ikomeye hano muri San Antonio yitwa nyine St. Mary's nk'uko wabivuze ni y'abakatolika ni y'abapadiri b'abamarianiste abapadiri b'amarianiste muri kiliziya gatolika ni abapadiri bakunda Bikira Mariya cyane bakomeyeho bitwa abamarianiste nibo bayishinze kera muri za sinibuka igihe yakinjiye ko muri za les années 1800 yari iriho iriya universite yari iriho twahuye rero n'abantu bati jye naheze mu myaka 60 ishize ukumva biratangaje ni universite ikunzwe kandi imaze igihe kirekire hano muri San Antonio abantu bose barayubaha nuko rero perezida wayo yahaye mukuru wacu Dr. Paul Rusesabagina amuha impamyabumenyi ya doctorat mu byerekeye kurengera uburenganzira bwa kiremwamuntu okay ubwo rero twaragiye batwakira neza muri delegasiyo ye rwose ndumva twaraberetse twarabasangije uko amafoto y'uko byagenze hari abanyacyubahiro benshi bamuhaye n'ijambo nyine bwo hari abana barangije bagera nko kuri 300 mu ngeri zose hari ababyeyi babo hari abantu buzuye iyo sare barengaga 1000 n'ibihumbagiza aba bari we baheraho bamuha doktora baramupresenta perezida arabanza amuvuga ibigwi amuvugwa uko amuzi avuga uko yahawe umudari wa president Bush muri Washington DC nyine White House avuga n'uburyo nyine Paul yaje kuba kidnappe n'u Rwanda avuga ko u Rwanda ari abantu bayobowe n'abantu bafite igitugu ubwo rero byamushimishije kuko yabwiraga abantu benshi kandi babyumva kandi babizi kandi bumva icyo ashatse kuvuga icyo ari cyo avuga ati rwose uyu muntu baramuhohoteye bamujyana ariko aza kugira amahirwe agaruka none ari muri twe kandi akomeje gukora ibya human right byo kurengera uburenganzira bwa kiremwamuntu bya bintu bishimishije rero biteye ubwuzu diplome turayitaha dogitora turayitaha na n'ubu rero nuko bimeze ubwo tukaba twifuza abanyarwanda kubamenyesha ko guhera none ni ukumwita Dr. Paul Rusesabagina kuko ni garde rikomeye kandi bamuhaye arikwiriye by'icyubahiro rikomeye kandi agomba kugumana nyine ubuzima bwe bwose kugira ngo akomeze akore iyi mirimo itoroshye yo kurengera ikiremwamuntu murakoze Murakoze cyane, ndumva ibi rwose bihagije. ya Bakunzi ba radio, cya kinyamakuru nibagiye cyitwa foreign policy cyitwa foreign policy niko cyitwa birumvikana cyane ko kiba kinakurikirana rwose kijyanye ehe n'ububanyi n'amahanga, kenshi na kenshi ku mirongo miremire, mirongo migari ya Amerika. Murakoze cyane rwose. Reka turebe nk'uko twakomeje kubikurikirana umunsi w'ejo hashize, umuntu bita Paul Kagame ngo akaba yaragiye gutanga kandidatire nyuma ariko yo kwakira Diane basaga n'abashaka kongera kumubuza kwiyamamaza, aho tubona ko mu by'ukuri umugabo atera akiyikiriza, ubundi amatora nk'ariya n'ayiki, ko tubizi twese ko nta matora aba muri kiriya gihugu mu by'ukuri yihaye ashaka agenda akiha 99 bica 8, bimwe bajyaga barega Habyarimana ngo agira 99, nawe rwose we yongeyeho ibica 8 ibice bibiri, sinzi abivanaho kugira ngo bitabe ijana ku ijana. Mu by'ukuri urabivugaho iki, cyane cyane ko mwibingibi ari byo wa mugani turwanya twifuza ko ibintu byahinduka, kubera ko bigaragara ko umunyagitugu we ntacyo ahindukaho rwose, akomejemo nubwo arimo kubona ko bigenda bimusenyuka nabi, cyane cyane ko tubibona ko ingoma ya FPR ishaje rwose byayinaniye, kuko ibyo yaje irwanirira mu by'ukuri ahubwo yaje iza gukuba inshuro 1000 byari biriho, kuko ugiye kugereranya ingoma ya Habyarimana n'ingoma y'umuntu bita Paul Kagame, wasanga umuntu wari umunyagitugu kandi ufite akazu, ntago akazu ko kwa Habyarimana ntago akageranya n'akazu ko muri FPR. Noneho icyo ni ikizu, bubatse ikizu kinini cyane cyabo biberamo muri comfort zone zabo za bariya abantu. Ni iki mwatubwira ko aya matora, cyane cyane ko twifuza impinduka, ukabona ko umunyagitugu we yahisemo kugumya kunangira? Ya amatora ntayo kuko ibizavamo turabizi
ibyo byo tubizanye nk'abanyarwanda. Ubwo rero kuvuga ngo hari amatora ni ukubivuga gusa nyine ku munwa, ariko ashatse ntiyanayakora. Jye simbona n'impamvu bapfusha ubusa amafaranga ngo barimo ngo baranya ngo nibashyire ngo ibigega aho ngaho ngo umugeni asohoke, kandi bazi neza ikizava muri ayo matora. Harimo n'abantu banavuga ngo abantu ntibayarwanye bavuge ngo ntazabe. Waba ufite imbaraga z'ubusa zo kurwanya wariya ngo Ariko nibakora rero ziriya amatora? nkotanyi njya mvuga ngo ni abajanjajanja mu kunyunyuza rubanda no kunyanyasa rubanda nyuma yo gutwara ibyabo byose, bagira imishinga ihoraho yo kunyunyuza rubanda. Uribuka za Roza wacu, za Karenzi wacu, umugeni wacu. Abaturage ni uko babamaramo ubuntu, kandi ari no gupfusha ubusa, kuko ntambwe asanga abaturage ntibatange ngo amafaranga yo gutoresha Kagame. Baramutoresha ntasanga afite ijana ku ijana, ijana ku ijana ararifite. We niwe na Habyarimana wazarakuragaho ngo agace ibintu nk'ibyo, kandi nena akamunyagitugu rero akavuga ati nta n'uwirirwa yiyamamaza akiyamamaza wenyine. None se buriya mikino baba bakina ni iyiki? Baba batesha n'umutwe abaturage. Nta matora arimo, ntayo tubona. Ikindi kandi nta n'uyitayeho uko bizavamo, turabizi. Ubwo rero ni uko bimeze, ibyo mu Rwanda ni dictatorship. Icyo bashaka ko kibaho nicyo kibaho. No kurya imitsi y'abaturage bashatse babireka, kuko ayo mafaranga simbona ikintu akora. Abagiye se gukora kampanye Ariko yande k'umukandida aba yarangije gutora. ntamuciye mu ijambo umuntu bita Tito Rutaremara yari yaritayarinze, yongeye kugaragara yiyamamariza kuba umudepite. Biriya byo bishatse kuvuga iki? Ni ikinamico bahoramo nyine, ni ikinamico. Ikindi kandi nibajya kuva kuri Diane, buriya se Diane sagashinyaguro barimo bamukorera. Urabona ejo bundi batwaye indi mitungo ya papa we, ndumva narabibonye mu binyamakuru. Umuntu aragusahura buri munsi agasenya amazu ya papa we, none ukavuga ngo aguhaye uburenganzira bwo kuza kwiyamamaza? Ntabwo nizera ko buriya burenganzira, njye sinizera ko babumuhaye. Niba baranabumuhaye ni ukugira ngo azakine ikinamico ngo hari undi mukandida. Ubwo nyine ukavuga ati wenda turaguha nk'udufaranga utu n'utu, ubu ni ukine ikinamico puravarize, kugira ngo mbese puravarize igitugu Ahubwo ngo ibyo ushaka bavuge ngo kugira ngo gifite. nkubaze, iyo nkubaze mu ya mazina umunani bavugaga se irya ryaba ririmo Inye mu mazina umunani bavugaga ngo yabatanze kandidatire, irya ryaba ririmo? Kuko mu ntangiriro yari yavuze ko avugana n'itangazamakuru avuga ko bamubwiye ko ngo hari ibintu bituzuye nka kwa kundi nyine ubushize babimugenje. bamugenje. Ntabwo amazina nayabonye uyu munsi, sinarebye amakuru ngo ndebe amazina yasohotse, ariko byantangaza bamwemereye. Niyo bamwemera nta rukundo rwaba rurimo, byaba ari ukugira ngo aze yavarize ayo matora avuge ngo hari demokarasi, kandi ntayo ihari. Ibyo ni ikinamico bahora bakina. Ni nka kumwe Twagiramungu yigeze kujyayo ngo agiye ngo kwiyamamaza, nawe yari agiye kuhavariza amatora, ntabwo yari agiye kujya mu matora bisanzwe nk'ibisanzwe. Ibyo bashaka nyine ni ukugira ngo bagire ngo gihamya ngo hari demokarasi, ko nta demokarasi ihari twese turabizi. Ibyo birara ni ugukina imikino gusa, nta bindi baba barimo. Kubona bavuga ngo baheza Diane Rwigara bamureke yamamaze, nubwo bari abagabo ba Kigali. Erega wibuke ko nyuma yo kwica Rwigara no gutwara inganda no gutwara imitungo yose, biriya byose biri ku mutwe wa Paul Kagame. Urumva Diane Rwigara nyuma yuko Kagame atwaye imitungo, atwaye ubuzima, atwaye byose, ukongera kumubona barimo bahanganye? Sinzi niba ubyumva iyo foto ukuntu yaba imeze. Buriya nuwatanga iriya foto gusa hari icyo byaba bivuze. Buriya mwete ko sinzi niba yabitinyuka, aramutse abikoze bamwemereye sinzi simbitinda, ariko njyewe iyo foto sinzi niba Kagame yayidijera, kubera ko utekereza nawe umuruzi arimo atembera n'umwana y'uwo yiciye. Urumva rero ni ibintu byo gukina abantu ku mubyimba gusa. Nta rukundo mbonyemo, nta politike mbonyemo, nta kubahiriza demokarasi mbonamo, ni just ibintu by'ikinamico uko Reka mbibona. rero dusimbuke tujye mu karere turebe umutekano muri diplomasi bihagaze gute. Nyuma y'igihugu cya Congo kimaze iminsi mu ntambara zikomeye cyane,
aho ofansiri zatangiye twavuze tureba imirwano ikomeye irimo kubera Ruhindi, Kibirizi ndetse na Vicumbi. Aho hantu RDF 23 irimo ihakubitirwa cyane, bigaragara ko FARDC na SADC biyemeje kurangiza n'urugamba rwa Paul Kagame, tutazi aho bizarangirira. Tukaba noneho twongeye no kuba noneho u Burundi, perezida w'u Burundi Evariste ku nshuro ya kabiri yongeye kwikoma mu Rwanda, aho yavuze ati uriya muturanyi w'u Rwanda ibi arimo kugumya kwigira azabyishyura. Kandi yongeye kubisubiramo ati umwanzi ntumusaba, murarwana. Nicyo yashatse kuvuga, ati umwanzi ntumusaba, ati kandi u Rwanda bigaragara ko rwigize indakoreka, byanze bikunze bazishyura ibi bikorwa bakora bateza intambara. Ibi bintu urabibona gute? Aho u Rwanda rumaze kubakarwa wagira ngo gakikijwe n'ingona, aho na Tanzania ntirimo kuvuga ariko niyo mbi, tureba ko ya Tanzania niyo mbi cyane, baracecetse. Ariko aba bagabo abafite gahunda zo kugira ngo abantu bose bazashirire muri kiriya gihugu, izi ntambara bagiye gukurura twazi tuzuho ibiganiro byinshi cyane, urabyibuka kuva mu ntangiriro kuca munsi munsi wa none, urabona ko kwa kundi twavuga ko umugabo ashobora kugira ngo azafate abantu nk'aho ari ubwihisho bw'abo yazapfana nabo mu by'ukuri, hejuru y'intambara ziwe ubona yateje. Umwe yavuga ngo manika agati wicaye, wajya kukamanuka ukahaguruka. Yari yamenyereye nabi yica uwo ashaka, agatera aho ashaka, agakora ibyo ashaka, akabyigamba ku mateleviziyo. None yashatse kongera kubigerageza, none urabona ko byamubyariye amazi nk'ibisusa. Iki kibazo urakibona gute ko ikibazo cy'u Burundi, Abarundi bakomeje kuba kwagresa cyane, aho ndetse yavuze ati Barundi Barundi kazi rwose, ati u Burundi burimo buritwara neza, ati taba ingabo z'u Burundi muri Kongo, igihugu Kagame baragifashe, ati ibyo ngibyo niyo mpamvu na Kigali bagumya bavuze induru baduteza ibibazo, ati ariko bagomba kuzamenya ko umwanzi ntawe umusaba, tugomba kuzabishyuza. François, ni ibintu bikomeye cyane kandi bigomba guhangayikisha buri Munyarwanda wese aho ari hose, yaba hanze y'igihugu cyangwa mu gihugu imbere. Nta kintu kibabaza nko kubona igihugu uvukamo gihinduka ruharwa mu karere, gihinduka ruharwa. Abanyagihugu ntibaba babona ahantu basaba n'amazi yo kunywa, niko nabyita, bahahira cyangwa se n'abafite abavandimwe hakurya ku mipaka, ugasanga ntibashobora kuba bajyayo kubera ko imipaka ifunze, kubera imibanire mibi igihugu cyawe kiba gifite n'abaturanyi. Iriya ntambara rero, niba rwose kari agatsiko kazayibarwe hejuru, bazayikabare hejuru, kuko nta kuntu amahanga atababwiye, nta kuntu abantu batakoze ubuvugizi kugira ngo M23 ive muri kariya karere, ariko nta na gito cyigeze gikorwa. Ngira ngo nanone bagiye gukina ikinamico hariya muri Congo, bitwaza ubwoko bw'Abatutsi, bitwaza Abanyamulenge, bitwaza Jenoside encore une fois. Kandi n'ibibazo byo mu Rwanda by'amoko byaratunaniye kubijera turi Abanyarwanda, ntabwo byari ngombwa ko tushaka no kubyimukana mu yandi mahanga duturanye ngo Umututsi uri i Bugande n'Umuhutu wahatuye nabo bajye barwana bapfa. Urumva, ni ugukwiza umuco mubi wo guhangana no kurwana no mu moko, aho twakabaye abateramahoro mu karere ngo tubane neza n'ibihugu duturanye. Burya hari ikintu cyiza nakundaga ku ngoma Habyarimana, politiki simvuga ngo Habyarimana ngo yaba umunyagitugu, afite ibyo yabayemo igitugu, afitemo n'abantu yishe bariya politiki Abahutu bo bari ku ngoma ye, yarabishe Abanyayitarama, nawe yakoze amakosa ye, yakoze ibibi bye, buri wese azabazwa ibye. Ariko hari ikintu yari afite nakundaga ku ngoma ye, icyo bitaga ngo la politique de bon voisinage, politique de bon voisinage, bakiyemeza kubana neza n'amahanga baturanye uko byagenda kose. Ari naho twabonye icyo gihe haravutse imiryango yitwaga za CPGL, zahuzaga biriya bihugu duturanye byose, hakaba amabisi
ava i Kigali atembera mu bihugu bya CPGL, Burundi, Congo, Uganda, Tanzania na hose, ugasanga aho umuntu ashaka kujya guhahira habona abaturage bakabana ku mipaka bagashyingirana. Vraiment Habyarimana afite amakosa yakoze, ariko ibyiza yakoze tujye tubyibuka. Ahubwo ibyo niyo ni byo Kagame agomba gukurura akavuga ati uyu mukuyeho, we nari kumurega ngo umunyagitugu yaduhejeje hanze turi impunzi z'abatutsi za 59, nkuko abivuga ngo yabaye hanze imyaka 30, akavuga ati reka byo nitwaza ko mpagaritse jenoside whatever yakwitwaza, ariko umunyeshuri w'umuhanga iteka kopera amenya gukopera. Buriya nta muswa ukopera. Abanyeshuri b'abaswa ni wamushyira ikizamini hano wagikoze ararenga akabona zeru, kandi afite ibibazo n'ibisubizo imbere ye, ariko umunyeshuri w'umuhanga, oh my god, arakopera. Ukamenya gufata ibyiza by'undi ukabigira ibyawe, ukongeraho n'ibindi byiza nawe byawe guturukamo, none ukabona ijana ku ijana. Kagame rero ni umunyeshuri w'umuswa. Umugani wa Kambanda ni uvuga ngo abaswa, abasinzi ukuntu ajya avuga Abaswa, iryo abaswa. jambo, abaswa. Dr. Kambanda ni abaswa. Paul Kagame ni umuswa cyane cyane Abaswa. kuba Abaraga bo, no, ntabwo bazi kopera na abaswa yagombye ibi gukopera. byangombwa. Akabati Habyarimana reka mwa iyi politiki de bon voisinage afite nigendereho nanjye nikonstruise ibi byiza byari afite ibintu by'ibyiza akoraga akabijonjoramo kabifata akongeraho ibindi akagira ijana ku ijana. Ni umusuwa rero kubera ko noneho nibyo Habyarimana yari afite positive, Kagame naje abigira minus biri muri muwe. Ubwo rero abantu b'abaswa muri politiki rwose babaho batazi gukopera ibyiza, ahubwo bakazana ibibi. Ibibi yize i Bugande nibyo yimukanye, biriya byo kugenda bakajya bica abantu nk'uko babishe ngo bari gufasha Museveni kurwanya uriya Obote uriya yavanyeho. Ubwicanyi bakoreyeyo nibwo we yahisemo kwimukana ngo aze abwigisha Abanyarwanda bajye bicana Ese nk'uko bicana mu burya wari Kwabutsi. uzi yuko ubwa Obote uriya Museveni na ba Kagame bakoraga ubwicanyi bambaye imyenda ya Obote kugira ngo bangishe Obote abaturage? Ibyo babikoze muri za Luwero, aho abaturage bari baranze kuyoboka rebelio ya Museveni, noneho bakagenda bakambara imyenda y'abasirikare ba Obote bakica abaturage, noneho barangiza bakavuga ngo ntimurebe ibyo bakora mwatuyobotse tukabavanaho umunyagitugu. Ni nabyo bashaka gukora no muri Kongo, ukabona ko byananiranye. Abanabikoze mu Rwanda nyine bivanga n'interahamwe bamara abatutsi, icyo byo barabikora, Habyarimana aracanganyikirwa. barabikora bafite ibintu by'amacenga n'amanyanga atari meza. Dukwiriye kubigisha ibyiza byo kuba umuntu nyamuntu, kuya demokarasi. Se ni ngombwa kugira ngo ubeho neza cyangwa utunge amafaranga ni ngombwa ko wiba? Ntabwo ari ngombwa Ugomba ko wiba, kuwica. nta n'ubwo ari ngombwa ko wica. Faci Ese uriya wabonye ejo bundi ubwo hari igoma bagiye gushyingura bari ziriya nzirakarengane zishwe n'amabombe yatewe na RDF, cyane cyane ko ibi bihagazeho kubera ko iperereza rya Amerika ryemeje ko ari RDF yabiteye. Mu by'ukuri bari abantu 3 na bangahe bari ku mutwe w'ingabo z'u Rwanda, Amerika yarabyemeje. Uzi ko umunsi wo kuba ushyingura Kigali yarabwiye nanga ngo atangaze ko nibibeshya bakajya kubashimwa ngo abateramo amabombe, ariko byabaye ku ngufu, byabaye nk'aho babikoze ku ngufu biteguye kuba baraterwamo amabombe. Ibintu ubona ko bakora n'ibintu bagatekereza babisama basandaye. nyine nicyo kintangaza kubona abantu bashyira politiki yo kwica no kwiba imbere. Ubese ubwo baba bakorera nde? Iyo ubona uriya perezida wa Congo numva hari disikuru rwose yabivuzemo, nyumvise nk'inshuro nk'eshatu avuga ati njyewe aba baturanye ntacyo ntabahaye, njye nafashe ingendo. Rya jambo ryankoze ku mutima cyane, ati nafashe ingendo njya kureba perezida w'u Rwanda, ndeba uwa Tanzania, ndeba uwa Uganda, ndenyura mu baperezida b'ibihugu niba ari icyenda bidukikije, ko yavugaga. Ati buri wese mupropoza yuko twafatanya kugira ngo twexploite ubukungu bwa Congo mu karere twese kandi dufatanije. Bamwe bakeneye inganda izi n'izi bakazijyana n'ibi, avuga ukuntu yashaka ubufatanye nabo kugira ngo izo minerali za Congo bose bazigireho. Zigiriye kare kare
umumaro ariko yavuze ko wamuteye umugongo bwa mbere ari perezida wacu Kagame Paul. Kubera iki? Kuko ni kwa kundi nanone bigaragara muri Arusha banegosiyaga abantu ba Kagame Paul bakajya bikiza batikirije. Kubera iki? Kubera ko bashakaga biyose cyangwa zero tu u rien, niko banegosiya negosiyasiyo zabo ni tu u rien, turabikora byose cyangwa turabica dukunduko bameze. Ntabwo ari byiza rero, hagomba iyo politiki de bon voisinage, hagomba uko kuntu gushaka kumvikana n'abandi, ibintu by'ubusambo, ibintu byo gushaka gupia, ibintu byo gushaka kwica bari abantu no gukora satani. Kandi jyewe sinjya nshyigikira abakora satani uko baba basa kose, uko baba bameze kose, icyo twadupfana icyo ari cyo cyose, umuntu wese ukora satani ngomba kumurwanya against. Barakabije kuzana satani hariya mu karere, birakabije. Ntibashaka gusangira n'abandi, ntibashaka kunegosiya n'abandi, ntibashaka kwicisha bugufi ngo baturane n'abandi neza, ahubwo agashaka turitwaza jenoside, turitwaza ubwoko, turitwaza iki n'iki, genda twice dusahure. Siyo politiki, urumva ari politike nyabakifura, mbwira. Ariko ubundi ushobora no kwibaza, reba ukuntu yagiye agashuka abatutsi b'i Burundi ngo nibaze mu Rwanda mu mezi atarabacyuye, bakaba basaziye mahama, imyaka ibaye umunani ndakeka, irimo irinjira mu icyenda, abashuka bari baragabanya ubutegetsi 50 kuri 50, abashuka barahuruduka baza i Kigali ngo abasubize mu mezi atatu. None ngaho basaziye mahama, abandi basabye ubuhungiro bagize gute, bahirirwe batanga amafaranga muri za Red Tabara ngo bajye gutera ibisasu bafashijwe na Kagame. Ibyo byose byo bikwereka ko izi ntambara za Paul Kagame, bagaruka no muri Kongo kukareba bariya bagogwe, yagizeho ibiraro yiyambukira yigendera urubaya, ariko akagenda abeshya ngo agiye i Masisi gufasha y'Abatutsi. Mu by'ukuri yajya ari Masisi agahita yikatira akimanukira urubaya hariya, akigira muri Kapitali Mondiale di Kota, ariho bose batemba bagana. Izi ntambara zose mu by'ukuri nk'uko Kongo agiye ibivuga, izi ntambara za Paul Kagame muri Kongo, abeshya abana ba Rugabanda bakajya kuzigwamo. Igihe n'ikintu njyana nibaza, abasirikare barwana muri Kongo burya umusirikare ba RDF 35% barimo n'Abahutu, bamwe basirikare bo hasi babayabaye burya n'Abahutu. Ukibaza uti se abo Bahutu b'abanyakugwa bajya kurwa izo ntambara z'Abatutsi gute, ko bari bagiye kuzinjiramo n'abariya ba Muhozi bande bose? Kandi ukibaza uti hari abajyamo bo bazi icyo bagiye gukora, kuko barya abana bose babazi baba ofisiye bemererwa kujya muri Kadete, ntabwo ari Abatutsi bose bajyayo, ni intoranye n'ubundi ni indatwa. Bari abana baba bazi ibyo banko barimo gupangayo, nibyo barabamura kureba bande b'abajenerali bo hejuru, ugasanga ni abakazi ne ni abanko n'abandi nk'abasope binjira muri ziriya Kadete, nabo keretse ufitemo connection nabo cyangwa bashaka gushyiramo ka kandi ko kugira ngo kavangirange byitwe ngo nabo bagiye. Ariko ku Bahutu bo nta n'umwe bashyiramo. None ufite n'izina rya Habyarimana bakuvanamo, bya Mukamana bahabyarimana bahavugimana barabo bahita bavanamo, niba wari Umututsi bakuvanamo mbere. None ukavuga uti izi ntambara za Paul Kagame zigenda bazitiza Abatutsi, ariko twese turabizi ko ni iz'amabuye y'agaciro muri rubaya hariya. Mu by'ukuri Kagame avuze ngo agiye gukiza Abatutsi muri Kongo, nizakuruta abavuga agiye kwicukurira, yavuze FDL nizakuruta, twese turabizi neza afatanyijemo n'abayimperialiste bariya biriya bisambo by'abazungu bafatanya kwiba imitungo y'Abanyafurika, akaba yari yarigize tipotipo kugira ngo agumye kwiba imitungo y'Abanyafurika. None rero ntawe ndaza kugutindana cyane, ndagufatiranye mu ijoro rikomeye cyane ku rugamba, niko bigenda iyo operasiyo ibonetse turayikora. Nkaba ngira ngo ugire ubutumwa bwihariye usigira abakunzi ba Radio Ubumwe ndetse n'Abanyarwanda, cyane cyane ko politiki irimo kugenda yihuta cyane, bigaragara ko ibyo kari agatsiko ka Kigali kari karabeshye rubanda ko ari igitangaza, ariko ukabona ko icyo bita diplomasi igumya kugenda ikinwa n'aba ba Dogiteri Paul Rusesabagina n'izindi mpirimbanyi zose aho ziri hose mu mashyaka atandukanye, mu miryango itandukanye, kubera ko turabizi ko twese umugambi ari umwe, ari uwo kugira ngo tureke ibintu byahinduka muri kiriya gihugu, kariya gatsiko kakagamburuzwa kakemera ko byanze bikunze Abanyarwanda bose bagomba kureshya imbere y'amategeko ndetse no ku byiza by'igihugu. Ya murakoze Francois, mu kurangiza kino kiganiro kigufi twateguriye Abanyarwanda kugira ngo tuganireho gake
atwakumbuye nabo badukumbuye ko ntituza buri munsi. Nagira ngo mbanze mbwira abanyarwanda twifatanije na radio y'ubumwe duhe congratulations, felicitations Dr. Paul Rusesabagina, kandi tumwifuriza n'ibyiza byose biri imbere, cyane cyane tumwifuriza gukomeza ubwo buhirimbanyi bwo kurengera ikiremwa muntu, kandi tukaba tumuri inyuma, tukaba tubimufashamo, twifuza no gukomeza kubifatanya nawe kugeza ku ndunduro. Ndumva kuri universite ubutumwa yatanze, yabwiye abana ati, yavuze ijambo rimwe gusa rikomeye muri ibyo yavuze byose. Yaravuze ati, bana murarangije, ntimukiri abanyeshuri, ariko icyo muzakora hanze iyo muzagikore neza kandi mugikore kugeza ku ndunduro. Ubwo niyo mesaje yabahaye, bivuga ngo yashaka kubabwira kugira iyo dedication ku mirimo ko ukora, kitangira ikintu gikunze, uri dedicated, uri ugifite ku mutima kandi ugikorana ubumuntu. Uwo rero ni Dr. Paul Rusesabagina, niko tumubona, niko tumufite, tukaba tumuhaye felicitation, congratulations abo muri MRCD twese, PDR, abo muri Bridge n'abandi bose dufatanije bo hanze. Tukamenya ko dufite intwari muri opposition, intwari kandi abantu benshi biyumvamo, ari abanyarwanda bari imbere mu gihugu, ari abanyarwanda bari inyuma mu gihugu. Tukamenya ko tumufiteho umubyeyi kandi n'umuntu turangaje imbere, tugakomeza kumufasha mu byahirimbanamo, kuko wa muganire ya Kigali ntabwo yatsindwa n'abagashoza ntambara ngo bagiye nibo bazishoza, ni nabo zizagarukana. Ariko nk'abantu bafite amahoro, bafite ubumuntu, gukomeza kurwanya kari agatsiko dukoresheje diplomasi, diplomasi y'ubumuntu, diplomasi yo kurengera ikiremwamuntu, diplomasi yo kwamagana ibibi bakorera abaturanyi n'abandi bose, numva icyo nicyo ari cyo twashobora gukora kandi kikazatugeza ku ntsinzi nyayo, kugira ngo tuzabone rwa Rwanda twese twifuza, u Rwanda rurimo amahoro, u Rwanda rutarangwa na politiki igendeye ku bwoko. Ko nubona igihugu kirimo kigendera kuri politiki y'ubwoko, uzamenye ko icyo gihugu cyazimye. Igihugu ntabwo gikozwe n'ubwoko bumwe, igihugu ntabwo gikozwe n'umuntu umwe, gikozwe n'abantu benshi, kigakorwa n'amoko menshi, kigakorwa n'imisozi myinshi n'amashyamba menshi n'ibiyaga byinshi, byose biba ari byinshi ku gihugu iyo uvuze igihugu. Kubona rero umuntu afata igihugu akagikuramo akantu kamwe ngo nikagenderaho abari gushaka kuzimya icyo gihugu, n'ubwo bwoko ashyira imbere abashaka kubuzimya. Rero turifuza u Rwanda tuzabanamo twese amoko atatu, inyabutatu nyarwanda, tugafatanya, tugashyingirana, tugakora politiki ya rubomvuwazinaje, tukabana neza n'abaturanyi, tugasangira n'abaturanyi aho kubasahura, tukabagirira neza aho kubica, bazi wacu tukabacumbikira, twagiye iwabo tugacumbikirwa, mbese tugakora paradise hariya mu karere k'ibiyaga bigari. Twizera rero ko icyo kintu tushyize imbere tubifashijwemo n'abo dukorana twese, icyo kintu tuzakigeraho. Nkaba rero mbasaba abanyarwanda mwese gushyira imbaraga hamwe n'amasengesho, ko turi abakristu, ntabwo dukora satani nka kariya gatsiko, turasenga, twemera Imana, tuyishyire imbere mu byo dukora, izatugenda imbere kandi izatubera imitsindo. Murakoze. Murakoze cyane. Reka mbashimire mu izina rya Radio Umwe. Nk'ibisanzwe rero banyarwanda kazi ibintu birakomeye, buri munsi nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na RDF na RPF dufitanye urubanza. Abantu bigize intorereza cyane, tubabwire ngo nyuma y'ibi byose, nyuma y'izi ntambara za Paul Kagame, nkeka ko akarere hari icyo kazabaza buriya butegetsi n'abo bose babushyigikiye. Ariyo mpamvu dukunda kuvuga ngo iki ni igihe cyo kwitandukanya na kariya gatsiko. Abasirikare bakuru, abadepite, abasenateri, nkeka ko icyo muzabwira abanyarwanda, kubera ko tubizi yuko amaherezo y'inzira ni mu nzu. Nk'ibisanzwe rero ibiganiro bya Radio Umwe na Kadashira, mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Umwe. Nongere nshimire Madamu Christine Mukama
byari iby'agaciro kubagira muri iri joro bijwigira. Murakoze. Merci. Merci. Bye.